Nyoko minister, bandimu muri hano. Ite, bintu bitatu ndi buvugiye ariko ndabanza kubi. Tegurira mvuga kuri Nyanza. No mwihariko mu mateka. U Rwanda utangira kuzahazwa byatangiriye hano kera muri 31 baca umwami w'u Rwanda witwa Musinga ni hano Nyanza yahinduye imiterere y'imitekerereze y'abanyarwanda uko icyo gihe nibwo abanyarwanda ngira ngo bumvise ko kava amahanga ari utegeka igihugu 1926 u Rwanda ruhabwa Kristo umwami bikorerwa hano ariko ntacyo byamaze Pastor nabandi bigisha igisho nkizo bazajya bibaza ngo ese habaye iki nta n'ikindi gihugu mu bihugu nzi byaho umuyobozi yabaye ngombwa ko yegurira igihugu cyabo Kristo mama uretse u Rwanda ariko abariho na jenoside iba nicyo gihugu cyagize nabihaye imana bigisha urwango aho kwigisha urukundo ingero ntizibuze ntabwo arizo navuguye munsi gusa ndaza kuzivuga muri bice bitatu ndi buganireho na Nyanza muri mwaka w'2008 nari nyoboye itsinda ry'abashakashatsi twanyuze mu gihugu cyose tureba ahantu habaye ari inzibutso ahicwa abantu tuza kubwirwa ko hano mu mujyi wa Nyanza kandi umenya ari byo abantu ntabwo ntakirize yicwemo abantu nk'ahandi abantu bahunze ntibahungiye mu makiriza ngo bicirwemo niyo makuru baduhaye uretse umwe bahakuye ariko ibyo kujya abantu benshi hano hafi umujyi ngo kuko hari experience yari yarabaye muri 1973 no muri 1960 na abantu bice bahungiye mu kiriza bakahicirwa kuvuga 1944 ibyaba ibintu bitatu nifuje kuvuga icya mbere ni ukureba mu myaka 30 twibuka u Rwanda ruri mu karere ingengabitekerezo ya jenoside igenda ikwiramo akwiye ingamba zihariye icya kabiri nyakwa meya ni ikigerageza gusubiza icyo mwabajijwe ejo n'abantu bakuze bavuga batari ko hari ikintu kibura mu myumvire nacyo ndakivugaho icya gatatu kiraza kuba kumva umwihariko w'icyaha cyakozwe n'uburyo uwacitse ku icumu akwiye kwirinda gukoresha imvugo ikiganishaho kidakwiye kuba kiri kuko hari imvugo zitesha agaciro cyangwa zipfobya mu buryo abantu batanakunda kumva
Reka mpere ku cya mbere. Iyo wumvise hari ikiganiro cyatangiye kuvugirwa muri Congo vuba aha ngo 30 ans ça suffit. Imyaka 30 irahagije. Ngirango niba igisifaransa cyanjye itari kibi cyane. Imyaka 30 irahagije. Byansubije muri 1994 aho umuntu wari uyoboye gouvernement wari minisitiri w'intebe bavuga ngo agahinda k'amezi ane karakabije. Ibyo bikagendana n'uko ingengabitekerezo yari hano mbere muri 1992 na 1994 uyumva neza mu burengerazuba bw'u Rwanda none ariko twagiye tuyikurikira mu bantu bamwe na bamwe muri Tanzania mu bantu bamwe na bamwe hapfa mu baturanyi bacu hepfa ha majyepfo numva bikwiye ku mu gihe twibuka ku nshuro ya 30 tunazirikane ko ubukana kuri twe nibura tubikurikira ubukana bw'ingengabitekerezo kuzamuka buri hejuru. Iki bazamuka amaturanyi gabanuka mu Banyarwanda ariko impamvu tugomba kubizirikana ni uko iyo hari umuturanyi inzu ye ishya ugomba kuzirikana ko idatwika iyawe. Kandi ibyo byose bijyana no kugenda abantu bibagirwa gato ngo habaye iki. Ubwo bukana bugaragazwa n'inyandiko zigenda zisohoka n'ibitabo byandikwa n'abantu bakoze jenoside bagakatirwa ibihano n'inkiko zizwi by'umwihariko navuga urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwari rwarashyiriho u Rwanda rwakoreraga Arusha ICTR cyangwa TPIR abantu bakatiwe n'izo nkiko n'abashakishwaga bakabura basize banditse ibitabo navuga urugero rw'umuntu witwa Protais Mpiranya baje gusanga hari imva ye ahantu muri Zimbabwe Kambanda Jean yaranditse igitabo ndetse kimwe muri ibyo bitabo gifite titre ngo izinterahamwe do FPR interahamwe za FPR twandagije Imana Jean Marie Vianney ifite igitabo yanditse mu mwaka w'2009 kivuga ko umuyobozi wa APR yagize abatutsi igitambo. Hari ikindi gitabo giherutse gusohoka muri Amerika kivuga ngo imyaka 30 y'apokalipsi kandi ubwo apfobye jenoside iryo jambo apokalipsi muzi icyo rivuze n'uwarivuze muri 1993. Ibyo bintu byose iyo bihuriranye icyo umuntu akwiye gutekereza ni uvuga ngo izi ngamba akwiye gufatwa izihe ngamba by'umwihariko dufite n'abantu noneho bato bakeneye kumenya ukuri ariko tunazirikana ko hari n'abasaza kandi bafite ibyo bakwiye kuzavuga bakabwira abantu. Muri abo bagenda bandika kimwe mu bintu byagiye bica intege n'abantu wenda kudakurikira amateka ko byagenze vuba aha hari ikiganiro nagize ku Nyundo mvugamo ko jenoside y'ibitekerezo byazamutse muri 59 ejo umuntu anyoherereza tweet ngo yanditswe n'umuntu washyiriye kuri icyo kiganiro
avuga ngo je na kuba naravuze ko jenoside yatangiye muri 1959 ngo u Rwanda icyo gihe ngo rwategekwaga n'umwami Rudahigwa ngo bivuze ko n'inkotanyi zikomoka ku bajenosideri murumva ikintu abakozi hari noneho umuntu akora screenshot iyo tweet ati umuntu nk'uyu musubiza iki kandi wabimbazaga si umuntu muto cya mbere nayibajije ese umuntu ushobora kubaza iki kibazo atewe ikibazo n'amafuti y'amateka acuraganye acuritse cyane anabeshya ariko umuntu afite abantu icyo gitekerezo gishobora kugwaho bakumva ibyo avuze ari byo ni nk'uko hashize nk'iminsi ibiri itatu nabwo numva umuntu ambwira ati atari ku buryo bwose buriya si koko urupfu rwa Habyarimana ntirwaba ari rwateje jenoside ndetse n'inkotanyi zikaba zarabigizemo uruhare ntajye kumva ni hagomba kuba hari ikibazo byanatumye uyu munsi tuganireka babwire ko ikintu cyo gushaka guhorana impamvu yo kwica abatutsi ntabwo ari ikintu cyatangiranye na Habyarimana gusa n'ubwicanyi bwo muri 1959 bwise tuse ngo umunsi w'abatagatifu wose w'amaraso tuse rouge ngo watangijwe n'urushyi rwakubiswe mbonye umutwa iyo urebye ibya y'urushyi rwa mbonye umutwa n'urupfu rwa Habyarimana muri 1994 nabiboneye akantu k'isano kandi bivugwa na nyirabyo witwa mbonye umutwa muri 1984 hari umunyamakuru w'imvaho icyo gihe yaba nabaye n'umudepite witwa François Byabarumwanzi yagiranye ikiganiro na Dominique Mbonye Umutwa amubaza iby'urushyi uko yakubiswe iki nicyo kibazo igisubizo kimwe yabanje kumuha ngo amubaje ngo urushyi wakubite munsi y'inkomo mu bukomero ni mu bukomero munsi ya bukomero ndavuga duke uko yasohotse mu kiliziya simbivuga ariko icyo ibyitwa gukubitwa aho bivuga baraza gusanga ari nk'akantu ka filime abantu b'abahanga bashobora kuzabikina umuhungu umwe araza ngo aramubaza ati harya ngo urashaka gukuraho umwami mbonye umutwa ati mukuraho igira wa gatanu ntibishoboka ubona iyo ntibishoboka ni mbonye umutwa ubivuga yewe ubwanjye nagabuwe n'umwami niwe wampaye umusozi niwe wampaye umbeshejeho niwe ubeshejeho n'abanjye bose niwe ubesheje sinamurwanya rero murwanya se ngo nsange nde abwira abo basore ati abwira umusore ngo uzasubire ku wakubwiye usobanuze neza uzasanga kubeshya atoya ngo biriho koko nuko umuhungu umwe avamo ankubita urushyi mu maso ako kanya rero bose abari inyuma yanjye barankubita mu mugongo ibipfunsi mu mutwe nuko ndihangana agasore ariko gafite amaboko mato n'umubyimba mutoya ngafata amaboko yombi ndagaherana ubu nimbonye umutwe uvuga utaza kuvuga ngo nigiye uvuga nsanga undi muntu wankubitaga mu mutwe ndagafata amaboko yombi ndagaherana ngakubita umugeri mu nda kitura hasi ndeba nyibutse nsanga undi muntu wankubitaga mu mutwe umuntu muremure cyane ngo yari umwana w'umusushefu mwene Rwabuyongo munduka arankubita mu mutwe kuko yansumbaga cyane nca bugufi mukubita umutwe ku kananwa na wavumo aragwa
yandi mbonye umutwa umuninja abandi babiri mbakubita inkokora mbona barahutaye turwana kanya gatoya hanyuma mbona bagize batya bari kukira ubwabo nta nduru yavuze ntacyo nawo nanjye ndagenda ubwo nkurikira nshaka mugenzi wanjye twari hamwe nyuma kurikizaho uko hari abantu basanzaho aho yabasanze saho biteguye ni igihugu kitagiraga telefone ariko ngo yasanze abantu biteguye ubwo bandikiye n'abazungu nibwo ku itariki ya gatatu abantu batangiye baricwa mbere y'uko asubiza ibi mu byibuke kwa yavuze ku mwami atashobora kumuhemukira yari yabanjwe kubazwa ikibazo na byabari umwanzi ati itwika ryo muri 59 ryaje rite bamwe bavuga ko ryatewe n'umutware Kayihura wateye abarwanashyaka b'abahutu nk'abasecyugu akabicisha noneho abahutu bakabahorera inkongi igakwira abandi bakavuga ko byatewe n'ikubitwa ryawe wowe mbonye umutwa wakubitiwe munsi ya bukomero muri mukingi ukuri kuri mbonye umutwa aramusubiza ati ibyo byombi bavuga kuri Kayihura ari nibyo bavuga kuri yewe ntabwo ari byo byateye mu byukuri itwika ry'icyo gihe itwika ryatewe nuko abantu barakaranyije igihugu cyose kigafata uburakari abatutsi barwanira kuzabona independence ku bwabo batarimo abahutu mu butegetsi badashaka kuvanga abahutu nabo birwanaho bagera bati nituramuka turetse independence igahabwa abatutsi tuzashira no kubaho agakomeza avuga ngo no kubaho ntituzabaho kuko tuzaba dufite aho duhinga tutazaba dufite naho duhinga naho tworora icyo gihe rero umurego uba mu bantu bose harimo akantu gasa na telecommande karimo gakoresha abantu bonye umutwa ati kuko umwami avuyeho tukajya dutegekwa n'umuntu twitoreye twese abanyarwanda banza byazageraho dutoro utwumva twese atari umwami w'imikwa n'abantu tutanamenya bitwa biru mu byukuri rero ntabwo byatewe n'ikubitwa ryanjye cyangwa se n'irya Kayihura watwikishije usibye ku ikubita ryanjye ryabaye intangiriro yo kugaragaza ko revolusiyo yari mu mutima w'abantu bakayishyira hagaragara end of quotation iki kintu cya abantu kuba mu bitekerezo kuvuga ngo iraba umunara kubiswe nta telefone mobile ahantu hose abantu baratangira baricwa muri interview biri muri kinyama bazabishaka iri mu mvaho numero 541 icyo kintu cya automation byabyara imana gupfa abatutsi bakicwa Nyanza bakicwa mu bwiye bakicwa ahantu hose ntabwo ari ikintu cyari gitangiye muri 94 murabona ko template yari isanzweho n'abantu kwicwa muri 63 na 4 ati Nyenzi zateye ariko dufite DDT iyo jambo DDT ryakoreshwe na Kayibanda ko bazaze tuzaba dufite DDT Nyenzi abato bashobora kuba batazi iyo DDT ni umuti wica udukoko utagikoreshwa kubera ko waciwe kuki ibi bintu bikwiye ku bya bivugwa nuko nibyo byandikwa iki kintu cyo kuvuga ngo umuntu yarishwe ngo aguye mu ndege abatutsi barishwe hose habaye imirwano
ndetse nabakubiswe cyane nabakubiswe munsi ya kananwa n'umuntu ukomeye kubarusha inzu ziratwikwa muri interview arabivuga hatwikirwa kanaka uwo munsi twatwandikiye abarezida b'Ababiligi aradushyigikira icyo gushyigikirwa n'Ababiligi barakivuga muri iyo interview ariho ibintu byo ku by'aya mateka atajya avugwa ku kintu cya kabiri hakwiye gukorwa iki nyakuba minisitiri tumaze imyaka kugira ngo hari vacuum cyangwa vide amateka mu mashuri atigishwa ni ukuvuga ngo amateka abantu bamenya ahenshi nayo bumva babwirwa abagira mu mutwe hazima bakaza hano bakumva nibura ubuhamya umva ibiganiro bihita bakaba bagirana interest yo kubigira ariko kuba nta kintu amateka yanditswe ngo yigishwe ku byabaye muri iki gihugu bifite ingaruka nini byagize kandi bizagira turakuvuga ko nta rirarenga ariko imbaraga zizakoreshwa zigomba kuba nyinshi kugira ngo ukuri kw'ibyabaye kuvugwe hari umuturanyi uherutse kumbaza nawe ati mbwira Ndahiro urakuze bigenda bite yumva agenda kumva ubuhamya bw'ubugome bwakoreshejwe muri jenoside cyagenze bite kugira ngo abakore jenoside bagire ubugome kuriya umuntu yica abana be umuntu yica inshuti nta kintu bapfa byagenze bite ubundi ibisobanuro bigaragara mu nyandiko za propaganda zamaze igihe kinini rwose ni ikintu uyu usomye ari jenoside yakorewe abayahudi n'iyakorewe abatutsi ibisobanuro bibona muri strategi za propaganda zakoreshwaga uburyo urwango rwagiye rwigishwa ko umututsi ari mubi umututsi ari inzoka umututsi ari igica Habyarimana ati nyamurangwa n'ubwicanyi n'ibibi byose bibaho mbese adjectives zose ushobora gusanga zivuga umuntu nabi no kugeraho umuntu aba yiyumvisha ko ari ngombwa ko abo bantu babikiza ibyo bintu birakenewe material cyangwa ibyo ubwo buhamya cyangwa ibyo bihamya bivuga inkomoko yabyo ni ibintu bihari yewe hari ibyanditswe hari n'ibiri bitarandikwa ariko ibyinshi ni ibyanditswe ariko se abantu baza bisoma bate ngo babimenye kandi amateka atigishwa nigeze kubabwira ko ureba ubukana abantu bakoze jenoside cyangwa n'abandi bashyira mu kwigisha ingengabitekerezo ya jenoside cyangwa no kwikuraho icyaha bakagishyira ku bishwe n'abiciwe kuko ikigezweho muri denayo gifite ubukana nuko abatutsi abangaba tuza kunamira uyu munsi bizize kubera ko baguye mu ntambara bari barateguye jenoside ibyo byandikwa n'abazungu b'inshuti zabo bicanye bikandikwa n'abakoze jenoside bikandikwa n'abantu batavuguruzwa munakibaza ati ese amaherezo yaba yahe icyo mbagejejeho hari benshi hano bize muzabitekereze ku gisubizo kirakenewe nyakubahwa meya
kibazo mwabajijwe aho ruzingiye naho hari ikintu cy'icyuho ikindi kintu gishobora kuzaza ibicyuho kandi gikomeye ari cyo nshaka kwisabira none hari abacitse ku icumu bari hano n'abazanyumva uri hantu hose ngiyo wumvise ubuhamya ubwo mperutse kumva ku itariki 9 nk'amasaha nk'abiri n'igice hari abantu tuba twicaranye bavuga batari ubu buhamya burimo igitabo cy'amapaje 500 kandi ntabwo ureba ntabwo yarangije n'umuntu wari umwana bafite ikintu utuntu twose aratwibuka dokima ya mbere ihari yo kwiga jenoside n'ubuhamya bw'umuntu wacitse ku icumu kuko iyo bavuga ngo ijoro riba ruwariraye abariraye nabo ntabwo wavuga ibyo ntabwo wavuga ubu buhamya bwe kuko ubuhamya bwe barabwisangije yavugaga ahantu nza kubaza umuntu uzaho hantu aterega aho hantu ntugire ngo ni ahantu ni ati ntabwo urenga ikirometero ahantu yazengurutse amezi ku icumu n'imiryango y'abacitse ku icumu aribuka GRG habeho ikintu cyo kwandika gushyira mu bitabo ubuhamya bw'abacitse ku icumu ubuhamya bw'abacitse ku icumu ni inyigisho ni n'imfashanyigisho itajyibo n'igisimbura ntihimbwa ntabwo ari ukuvuga ngo ni fiction ahandi ushobora kuyibona ni kuri ba nyirubwite hari igitabo giherutse gusohoka ku bantu bahakana jenoside bafashe ubuhamya bw'abantu 100 babeshye babisomye igitabo bita ngo nabone survivors banabacitse ku icumu kandi banyira ugucika ku icumu izina bari nyamuneka hari abantu nyiranyamirwa arasaza ubutumwa yarabutanze turasaza ariko ubuhamya bw'abantu bacitse ku icumu ntibujye mu bitabo kandi birashoboka ko ibyo bavuga ntabwo bikenera si ibihimbano ahubwo kubyakira nibyo bikomera ikintu cyonyine mu bintu byagaragaye ko birwanya guhakana no gupfobya jenoside ni ukubika ubuhamya za nzibutso za nzibutso bavuga ko ziburamo ibintu bifatika hakwiye kujyamo uburyo ubuhamya bw'abacitse ku icumu bujyamo nubwo butaba mu buryo burambuye uzabe mu magambo ahinnye n'ibishoboka mu majwi n'amashusho icya kabiri ibyo nabwiye ko ibyo iyo propaganda yakorwaga nibura iri mu nyandiko uzegera abashakashatsi muri Nyanza hano n'abantu bakoze ishyano bazajya bajya mu nzibutso bamenyekana mu bantu 10 bashinze ishyaka ryitwa Sederi bantu 10 harimo umunyenyanza wari ukuriye ibitaro bya hano Nyanza witwa Dr Higiro Celestine ni foto ye bakwiye kwajya mu nzibutso usangamo ariko icyatumye ubugome buvuka gikwiye kujya mu nzibutso
kuko niho zizaba inzibutso zigisha urwibutso ntibure nkirimbi umuntu akujyamo mu rwibutso akagira icyahavana inyigisho garuke ku kintu gitabo mu magambo make birakwiriye mu myaka yose hagiye hatangwa ubuhamya muhereye kuri ubwo ahantu hatandukanye hakaba system yo kwa minisitiri mwareba mu rwego rwa guverinoma uburyo ubu facilite yatuma ubu buhamya bwandikwa mu buryo buri proper abavutse nyuma ya jenoside abari abana mu gihe cya jenoside bamenye ibyabaye naho kitanditswe kiribagirana nubwo bavuga ngo ushaka guhisha umwirabura wandike ubishyira mu gitabo ntabwo ari byo nibura biba bihari kandi bijye mu ndimi zishobora kuvugwa hose hari ahandi ahantu hari sources z'amakuru mu manza zaburanishijwe Arusha harimo ibintu byinshi bishobora gukoreshwa nk'inyigisho ari abashinja n'abashinjura ukamenya ko babikora ejo si kera umuntu yarambwiye tuzaze nguhe kasete iriho amashusho y'abagore ariko hari n'andi mashusho hari ibiganiro bya RTLM byara nibura amakaseti menshi yarabonetse arandukurwa aranakoreshwa mu manza hakwiye kuba abantu ba uburyo bwihariye sinavuga ngo nzabikora kuko ibyo nkora birampagije uburemere bwabyo ni nko kwirirwa muri fosse septique ariko ibyo byose ndimo ndereka nagira ngo mbereke ahantu ushobora kubona ibintu bigushobora kugufasha kugaragaza ukuri ku mateka y'ibyabaye reka ndeke kubatongera ngo nze ku kintu cyo cya nyuma kijyanye n'utuntu dukwiye kujya twibukwa ni abantu amagambo bakoresha ariko igihe cyose nsanga atari adakwiriye naba narivuze ariko ntabwo nasanze bihagije kuko iryo kosa rirakorwa kenshi n'uyu munsi ni namara no kubivuga ntibiri buntangaze iryo koswa ryongera rigakorwa ba MC batangira kuvuga umuntu yaza gutanga ari butanga ubuhamya ati yaraje atubwire inzira y'umusaraba yanyuzemo jenoside ni jenoside ntawe ihuriye n'umusaraba ni nayo mpamvu nibura no muri iyi minsi iyo simbo y'umusaraba ku bantu bazize jenoside itagikoreshwa hari impamvu kenshi mukana abantu banabivuga bakabona no kutumva na teoloji y'umusaraba ndavuga muri make cyane umusaraba ni ikimenyetso isezerano rishya rinashingira usomye abakorinto ba mbere igice cya kabiri umurongo wa 14 n'abagalati igice cya gatandatu umurongo wa 14 ikintu cy'uko umusaraba ari nk'inzira y'ubuzima bw'umukristu isangamo ari isezerano rishingiye ubisangamo ko umusaraba ugaragaza nk'inzira y'ubuzima bw'umukristu isanga muri Luka igice cya 9 umurongo wa 23 n'igice cya 14 umurongo wa 27 igice cya 16 muri Matayo umurongo wa 24 na Mariko igice cya 8 umurongo wa 34 n'igice cya 10 umurongo wa 39 ku musaraba
kuba wemera ni inzira iganisha ku gucungurwa ni ikimenyetso cyo guhuzwa kw'inyoko muntu yatatanye usomye mu Efeso igice cya kabiri umurongo wa 16 ndetse numva kuri tambere igice cya mbere umurongo wa 20 kandi umusaraba ugasoma n'ibindi n'ibindi iyo abantu bava mu inzira y'umusaraba umusaraba ubaye ari ikimenyetso cya genocide ntabwo wabushyirwa kuri za kiliziya n'insengero keretse nazo zigereranijwe nk'aho ari inzibutso za genocide cyangwa naho hakorewe genocide ibyo ni ukivugwa nk'umusaraba icyo ari cyo hari indirimbo ku musaraba wowe mwiza niho amahanga yacunguriwe igorogota wahavanye iminyago hanyuma se ibyo bintu nibyo iyo nzira y'umusaraba umuntu wacitse ku icumu washaka kuvuga ni iyihe mvuze duke ariko nagira ngo mbisabire izo mvugo zitwa nzite iz'ubujiji no kwishinyagurira Yezu ntiyigeze yicwa atabizi agaturika mu bisubiramo buri munsi mbere yuko abizwa urupfu n'ububabare ku bushake bwe yakoze ibi n'ibi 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 aranazuka abonana n'abanyeshuri umututsi wazutse ninde frema uzabwirane ngo ibyo bintu by'ubutesi ibyo bintu byo gupfubya genocide mwiyitirira ibitari byo si byo genocide yitwe icyo ari cyo nujya gusenga senga ibyo ibihasa teoloji ufata iyo ngiyo iri muri liturujiya ariko gufata liturujiya ukayizana muri genocide inzira y'umusaraba yahehe Yezu wo kwacira urubanza narwo rwa nubwo rwarimo akarengane ariko nibura rwarabaye umututsi wa wacira urubanza ni iki kwa yari yaracure na parimehutu ibyo bintu sinzongera ariko ngira ngo muzatware message sibyo uba muba mupfobya genocide yewe ni no kuyihakana ko itabaye kuko ni nkaho hari umututsi wazutse umuntu wake gucungurwa umuntu wafashwe ku ngufu akanduzwa sida yaracunguwe n'abasaza b'intwaza basigaye baraho nta kandi barabyaye baracunguwe izo mvugo rero abantu bakwiye kujya bitekereza muzajye munibukiranya umuntu nayo bivuga yewe yabivuze mpari ndi iruhande rwe ndakubwira ngo sigaho muzajye mumenya icyo bivuze kwibivugwa sibyo uranabimwibutsa ejo akaba yabyibagiwe iyo ubyibagiwe uba wibagije ikintu gikomeye turirire abacu duharanire ko bitazongera ariko tubyite kubyita utuntu twaturirimbo ngo twakize itomigo washinyaguraga yakwa minisita wenda nabitinzeho simbitindaho cyane kuko ni byinshi bijya bikorwa yahana abantu bafata ubu ugasanga ni opportunity yo to evangelize cyangwa gukora ibintu bitari ngombwa igihe cyo kubabara tuzajye tubabara dukomere kuko ari ngombwa ariko imvugo erega muzi mwibuka ko muri genocide bavugaga ngo abatutsi imana yarabatanze naho twarangiza natwe tukavuga ngo natwe twari mu nzira y'umusaraba are ntabwo ari byo nagira ngo ndangize mbashimira kwa mwifuje ko tubafatanya
kunamira abacu bazize jenoside ariko twibuka ku myaka 30 ni mike mike cyane kandi imbaraga zikenewe kugira ngo tugore icyaha intego ya ntibizongera ukundi tuzayigereho kugira ngo umunyarwanda wese azaharanire kubaka igihugu uzabyara ntazabyarire umuhoro ntazabyarire ipiki ntazabyarire kujugunywa mu musarane no mu muruzi nkaho ari byo aba yaravukiye ubwo gikomeye cyo gufata ibyemezo byo kuvuga ngo ibizongera ukundi ndangize nibutsa ko ibingibi turabikora kubera ko abateguye bakanakora jenoside batsinzwe bene umwanya gushimira ingabo zahoze ari RPA mugabo wazo ko zakoze ibishoboka kugira ngo nibura abantu bazajye bongere basubira ibuntu kera umuntu yarantiharaye nemewe no kubabara hari abantu muzi umuntu umupadiri wa ntakiriho witwa Modesti Mungu arareba yarafite akantu k'inkovu hano ni akantu yakubiswe kera mu gihe cya perimoto ariko bakaba baramubwiye ngo birazira kuvuga icyagukomerekeje kwiyubaka bijyana no kwibuka ariko kwibuka bijyana no kwibuka ikiri cyo no gufata ibyemezo ndabashimiye cyane.